abakunzi ba The Time The Net TV ubu ngubu tukaba twagezeho biti murambi tukaba twaje kuganira n'abaturage uko baramutse uko biriwe uko bimeze kose ndakeka umwagize umunsi mwiza abari hepfo amajyaruguru burasirazuba ndakeka mumeze neza iyi ngi bayita The Time TV tuje kuganira n'abaturage ba by'Imana batwakire neza eh hano mu by'Imana twakira abashyitsi nakaye kantu se mwihariho cyane agashyaka kuri abantu kurenza abandi hano mu by'Imana se akashakara hari se kubona ko ibintu byahenze ubundi iyi bintu bidahenze abantu babaganira n'abantu hakuragana n'umuntu akabwira ibintu byaruriye ibintu byarahenze cyane birakomeye kabura kubigenza emero eh no ariko ngahanga ngo ibana ngo abantu baranywa ariko ngo nubwo ibintu byahenze eh hari inzoga nyine zatwaye abagore zikatwara abagabo abana bakajya baburara kubera ko bakoreye make ya nayo bakayajyana mu kabari ibintu bikanga ari umugabo naganire nawe arambwira ngo kugira ngo arari inzoga ngo yareka abana bakaringo ngo kuyangara ari inzoga abana babura reka ibyo leta yarabihagurukiye ntago bakibikora basiga babirukana mu kabari nabo bakabafata ntago ibyo ngiyo cyera ko dashaka ko tujye imbere ntago tujye nyuma turi kuva muri gitare tujya muranira turi kuva muri gicare tujya muri anaroke we mero wacu none se nyende ashaka kubaza ikibazo kimwe urumva kera ngo kera ari ibintu byabagaho urumva ngaba mama ngo ntago baryaga ihene ngaba kobwa ubu dusigaye tunazivagira ntago natwe twareka inyama baba dusuzugura none se kubera iki ibyo bintu umva byarakomotse ibyo bintu se ni kuburinganira kwa ko natwe twarahaguse turakora mugara mumbwira ati rwose ndashaka ihene akavuga ati eh mugore wanjye ntago waburi ihene wakoze nanjye nakoze twashyize hamwe reka ko kanyama tukajya ukakabaga mukakajya n'abana none se buriya ubwo ngubwo si ubusambo kuba abagabo bari bararya ngo babanga umugore uri ihene ngo yameraga Ah iterambere ryari taraza ubu ngubu akare ko ibingo bitwataye imbere twese twamenye ubwenge twaragurutse turakora dukura amoko mu mufuka cyokoze ebana mu byukuri none se mero usengera muri etore ngewe nsengera mu macaci mwe muhire muhiye cyaci uwangirikani uwangirikani uziho bibiliya se bibiliya kuryo twaganira Oya bibira senyimenya neza mwanya bibira na ushize mu bintu byo kwirwa nshaka ibira iby'abana dore nawe urabibona dore ibintu byaranze None se mero wacu reka ngo basi kibazo kimwe bajya bavuga ngo bajya bavuga ngo kera ngo Yesu ngo yambaye rugabire ngo Yesu nyine yambaraga rugabire rugabire zikorwa mu iki rugabire zikorwa mu mpira nyine hari umupira wagenewe rugabire nyine mu mukinyi rugabire iva mu ki ntago mwimpine ni mwipine ariko ipine zabaye z'imodokari none se ko Yesu yambaraga rugabire ubwo kandi kera nta mapine yabagaho ntago wabimenye iby'iki gihe n'ibya kera biratandukanye kuko turi muri viziyo twambara inkweto nziza zifunze washaka kwambara udukamambiri kubishaka niko wambara bambaraga ibirenge ariko twe ntago tujya twambara ibirenge none se mama wacu ngiye ndashaka kukubaza ikibazo kimwe urumva ibintu by'uburinganire ubibona gute Nuje uringare nyine na kuko ngiye waro ngo abagore ngo basigaye bakubita abagabo Oya umugore nawe ukubise umugabo barengere ubundi umugabo nimba baratubwiye ngo nuburinganire ntago uringane ukubita umugabo uburingane no kumvikana n'umugabo mukazamurana ntago uringane kuvuga ngo bampaye agaciro ahenge kubita umugabo Oya abo bagiye babahana kuko nicyo kibabereye Nicyo kibabereye ngo ugasa ari umugabo wambwiye ngo umugore ngatasasita z'ijoro kandi umugabo agatasaye za ninjoro Oya wararengera ubwo ngubwo aba yakoze kandi gashungo nibahindukire barebe bakebuke inyuma barebe ibyo twase ibyo twavuyemo twabivuyemo turi kujya imbere turebe igimbe ngo twishyure abana amashuri dutange mituweli duhahire n'abana bajya ntago ibyo ngubyo tubikirimo gutaha n'injoro n'ibibi Mero wacu ukunda umuziki se cyane Nuwe muhanzi wumva ukunda cyane indirimbo iri kugufasha muri no minsi Ni Tasiye Tasiye uri Etitus. No se okay nari. Mu bahanzi basanzwe se. Baririmba izisi se. Eh izisi. Bahanzi nyine ukunyura ukora akarimbo keza. Kari beshi se. We uhita mu umwe tu. Eh mpita mu muhanzi umwe. Eh azaze hano tuzanamuzana na gusubira hano ukunda ku mutima. Ukunda ku mutima. Tubwa. Zanzana ndira zanzana neto mukoroza niwe nkunda. Tom Cross kunda indirimbo ye. Niye ndirimbo igufasha. Wembwira akarimbo ka cyangwa umbwira undi muhanzi. Uzanzanire uririmba indirimbo z'Imana. Z'Imana Titus. Ndaho ndirimbira akarimbo ka Titus. Kamwe Ngewe muri isi fashigiye mu ntambara na mahoro yuzuye
nahabonera kigera zigezo kirenga ikindi gihinguka muri yisisigaranye mana uzandengere ninca mu muriro ninca mu muriro ngiye ko zazashya nje nago nziza indirimbo nago mba nziza cyane mama wanjye ebana nje nishimiye kuganira nawe ariko nawe ngo nkwa kamusanze oya nje ntago nkwa musanze unwi ngewe nkwa amazi cyangwa ababyaba byanze ubwo ire nkengoza nkanwa ka aba mama bahano ngo banwa musanze cyane oya bari kubigabanya kubera yuko nabo bamaze kumenya yuko nta nyungu bifite ase buri ni gute umuntu ashaka kunywa inzoga atari birashoka ko yakuye inzoga naza no byabwenge iyo banyweye iyo bayabonye bakajyana mu nzoga no byabwenge ariko nabyo bari kubigabanya bari kubireka muka musanze ariko ngo bituma ngo niki ngo kukaba ngo te kabariro ngo binivuba oya namabeshya habwo gatuma uyo bukagenda wandanya n'ubonye wese ariko wese bitagakwiye kuba ari ngo bitagakwiye ko ari ngo nguru umuntu w'umubyeyi ntako n'umuntu w'umumama ari gusinda mu muhanda agenda atembagara ntaga ari ibintu bisa neza bisa neza ebana kabisa n'ukuri bagerageze babigabanya abantu bahana twabwiriza twabwiriza neje muri twakoze iterane tubwira abamama ngo bareke ibintu byo byabwenge ibintu byo kunywa babireke ahubwo dutwiteze imbere natwe dutange za mituweli dukore ibintu dukuriye abana amashuri dore bagiye gutangira ni mu kwa 9 tugomba gukora ibyo